Okay, kamite Quand on ngasevinga. parle de l'Alliance Fleuve Congo, ah, donc uko hagiye, uko Fleuve Congo ikase nuko imanutse, aho hari ubururu. Ni territoire ifite kilomètre carré 746,000 donc 746 651, hakaba hafi hari abaturage 35,817,506. Tugereranije Nayishizeho oxygene, nayishizeho. Wayishyizeho, bari kuyibona. Yeah. Ngiyo. Ntabwo irahagera, ntabwo irahagera. Iraje ihagere, ntabwo bita byikora direct muhi ako kanya. Reka muyibona. Dufashe kugira ngo mbese nk'umuntu uzi neza uko twabigereranya, u Rwanda rufite kilomètre carré ngira ngo twayiha 26,000. Alors dufashe 746 651 et tukadiviza par 26 000, bon, 26 000 n'ibice, ariko kadufate 26 000 gusa. Donc urumva ni inshuro 28 u Rwanda, iyo territoire ya AFC, ni ugufata u Rwanda inshuro 28.7. Mwakabonye? Donc Mbashije gutangara gusa. Oya, wakabonye. Nakabonye neza cyane. Yes. Nimushake Niyo mva ngo musevinga Alliance kuko nta Fleuve ribi. Congo ni abantu baturiye aho ngaho, nibo bari muri Alliance Fleuve Congo, kuko aho ngaho hari ubururu niho Fleuve Congo iciye ikata isubira Kinshasa. Donc ni Tanganyika, Maniema, Sud Kivu, Tshopo, Nord Kivu, Ituri na Haut-Uele. Ongera udusubirire n'iyo population ukuntu ingana. Oxygene, uranyumva? Oxygene, uramwumva Muhire? Ndamwumva, ndamwumva. Narindi Ngongera kugusaba ngo ongera ubasubiriremo udusubiremo iyo population. population ukuntu ingana, kuko hano bamwe bari kwandika. Haut-Uele ifite kilomètre carré 89,683. Ikaba ifite population 1,920,867. Tshopo ikurikiyeho niyo nini, ifite kilomètre carré 199,567, ikaba ifite population ya 2,614 614,630. Ituri ifite kilomètre carré 65,658, ikaba ifite 6,500,000 z'abaturage. Hakaba Nord Kivu ifite kilomètre carré 59,483, ikaba ifite abaturage 10,200,000. Burya Nord Kivu ni grand contributeur, niyo ifite abaturage benshi ngira ngo. Uragiye, turongeye turakubuza. Ndahari, ndahari. Twari Muranyumva? tukubuze. Wari ugeze kuri Nord Kivu ukuntu ifite abaturage benshi. Ifite abaturage benshi. Ni Julien Paluku yari amaze iminsi atakora za discours avuga ati nibo bagomba kubona premier ministre kuko nibo bafite abaturage benshi batoye. Sud Kivu ifite kilomètre carré 65,070, donc 65 070 kilomètre carré, ikaba ifite abaturage 8,400,000. Maniema ifite kilomètre carré 132,250, ikaba ifite abaturage 3,700,000. Tanganyika ikaba ifite kilomètre carré 134,940, ikaba ifite abaturage 2,482,900. Hose hamwe rero iyo Alliance Fleuve Congo niyo iremye superficie ya 746 651, 746,651, ikaba ifite abaturage 35,000,000. n'817,506. Urumva ni ahantu hakomeye cyane, umutungo kamere urimo muri ako karere. Coltan iboneka muri province ya Tshopo, muri Nord Kivu, Sud Kivu na Maniema na Tanganyika. Hakaba hari ubutare bwitwa lithium, ubu bukora mu bintu byo gukora amabateri électrique, buboneka muri province ya Nord Kivu, Maniema na Tanganyika. Hakaba hari ubutare bwitwa étain, ariyo gasegereti, buboneka muri Nord Kivu, Sud Kivu, Maniema na Tanganyika. Hakaba iyo bita tungstène, akaba ari ya deuxième T iba muri 3T, iyi minerai stratégique iri muri Nord Kivu, Sud Kivu, Maniema na Tanganyika no muri Tshopo. Hakaba hariho zahabu, yo iri muri ayo maprovince yose: Haut-Uele, Ituri, Tshopo.